Njyewe ni Felicita Mukanyarwaya. Mukanyarwanda. Mukanyarwaya. Mukanyarwaya Felicita, ko nta zina ry'Imana ririmo? Felicita. Ripagani. Si Mukanyarwaya. Ubwo ninde wayakwise? Ni data. Ni data cyangwa ni papa? Ni papa na mama. Mwavutse badahari, bitwaga data? Ni babitwaga data. Ubwo wavutse ku bwande, ku ngoma yande? Nakubwiye icyo gihe kwa Rudahigwa. Rudahigwa. Ariko Rudahigwa yari umwami, yari perezida? Yari umwami. Yari ari umwami. Niwe wari perezida w'igihugu mbese. Yari nkayo perezida. Nari nzi ngo hari ukuntu bayoboraga Igisaka, Bwana Cyangwe gutyo. Ubwo ahari. Wowe wavukiye mu kahe gace? No. Nyababa. Oya, ubwo ya kera. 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 Ni bambara. Bahitaga ngo iki? Uduce batwitaga ngo iki? Mu Ndorwa. Ni mu Ndorwa. Mu Ndorwa. Ubwo icyo gihe mwavutse murya ibiki n'ibiki? Ego, mbese twaryaga ibishyimbo n'amajeri n'ibigori n'inzoga rero by'amasaka, tukanywa inzoga ni. Ubwo wasomye kuri Primus ungana iki? Primus nayisomyeho narashatse. Warashatse iki? Umugabo. Buno nibyo bita, baracyabyita gushaka se? Ni ugushyingirwa. Ni ugushyingirwa. Nk'icyo gihe Primus yaguraga nkangahe? Hari si 100 ra. 100? Ego, mwana. Ni 100. Ni 100, 100, kuko rwa mugani rwa 100 ni bwari menshi. Ubwo wari ubyaye kangahe? Jewe? Iyo mbyara kibana. Ntago wari okay. Ubunganya gutya nta kana? Nawe. Yo. Wowe nabyaye yaheze iyo ngiyo, ntawe nabonye. Nta kundi, bibaho. Ni igeno ry'Imana. None ko namubyara umwe si kugeza na n'ubu nkaba narahebye, ubu nabigenza nte? Babyita ngo ni igeno rya Nyagasani. Ni Roho Mutagatifu yabikoze. Ni icyo Nyagasani yaguhitiyemo, wakira icyo. None ubwo ngubwo dore nanjye ngo gushaka ifumbire. Ifumbire si bakubwiye ko yashize se? Ifumbire none ngo yarashize. None ubwo ngubwo ndatashe, ndagiye. Ubu se uracyafite akabaraga ko guhinga? None bari guhinga, barahinga. Ufite imyaka, ubwo se ngo agafumbire? Akagori bangize bantingiye siko kabuze ifumbire. Baje kurifata mba ndi munsi y'uburangiti ntandyamye nubwo ndi. Ntiwabimenye. Birarangira. None dore ubwo ngo umunsi ngo ni Ubwo uturutse kure. None ngo ifumbire, ngeze mu nzu nsanga ryagiye. Byashize. Byarashize. Ubwo uturutse kure hangana iki? Ni hano hafi. Ni hehe? Kabingo? Gacaca. Gacaca, bakaba barayitanze ntubimenye koko? None simbimenye, sinandwaye ntabwo ugenda ndi kumva imbaraga ndi ntazo. None ngo reka nze hano, dore n'agafuka nanazanye n'agafuka ngo mumpe kandi. Nyose ko hasanze wenda bakaba Mvuyemo kubaza abahungu barambwiye ngo ntazo. Mukecuru, twisubire hanyuma naho ubona abakobwa ba mbere n'abakobwa b'ubu ubagereranije, usigaye ubona bimeze gute? None se kandi ukunda kubimbaza? Abakobwa b'ubu si n'abakera, ubwo bari kimwe. Batandukaniye he? Abakobwa ba kera ntaho bari bashakaga, bari kwa ba nyina. Bashakaga barashatse abagabo bagashaka abagabo, naho ubu bari gushaka ukayoberwa iyo bari gushakira. Bashakaga batari kwa ba nyina cyangwa bashaka? Bashakaga bari kwa ba nyina, bagashakaga ba nyina bakabashingira. None ubu oya. Gusa kumva ngo babyaye kumva ngo babyaye umugabo nyina na se ntibabimenye. Naho ubu ngubu abo ubu n'abatwe bakaye bakare nibo baba ari abantu. Nibo bari abari. Baba ari abantu. Naho abo ubu ngubu? Abo bo bari kukoza isoni ba se na ba nyina. Ubona ubwo burere buri guturuka ku ki? Biri guturuka ku ki? None se biri guturuka ku ki? Ubwo na igihe niko kigeze. Naho we abakera baba ari abakobwa. Nihe nama wagira umusore rero muri ubu ukeneye uwo mukobwa? Uwo musore naje nashake ashake umukobwa, ngo bamusabe se na nyina, bamushingire imbere. Ese ntibibaho, ntibaza kubasaba bakabakwa? None ubwo hari uwo mbujije? Ntawe. Ubundi mbere bakwaga inka, ubu basigaye bakwa amafaranga. Cyo nibagwakwe, nibakwame ku mafaranga. Ari kugakwa. None se hari uwo mbujije? Oya. Ngo hanura bano bakobwa rero dufite, baha inama. Inama nabahaniye yo gushaka, mbega bagashaka bagashingirwa na ba se na ba nyina. Naho ubuye. Ntabwo ndi kubyumva. Ubu ngubu uri kuvuga ngo ntabwo bakiba mu rugo, umukobwa bamuheruka buriya bamwigisha agahita agenda. Neza. Ese ubwo bagira inama? Inama nabagira, nibashake bashingirwe na ba se na ba nyina. Naho ibyo byo kwishingira, kujya gufata umusore ukamufatira hariya, bwaca mu gitondo nyina yajya kubona akabona ameze atya, ubwo se none ubwo biragize nibyo? Oya. Nawe ubu hari case ufate umukobwa wagiye gusi washatse undi mugabo azi ko uwo mugabo afite undi mugore, kandi birahari, si bihari? Nibyo byiza ahubwo. Birahari. Ubu se ni bibi? Uwo nguwo ahubwo yagenda, yakwigendera akamushaka atabyariye kwa se na nyina. Agashaka undi mugabo. Kugira ngo ajye agashaka, akamushaka, akagenda. Mbese ubuharike bwo kera si bwahogaho? Akabyarira kwa Kugira ngo abyarire kwa nyina. Naho kubyarira kwa nyina. Ariko inaha bireze cyane, umanza ababyari iwabo bamaze kuba benshi. Ababyariraga iwabo. Oh, muri kumva ra. Umaze kuba kangahe? Nakangaye. Twakora iki kugira ngo uwo muco tuwuce, mama? Ubwo muco mwaguca mutera. Ngaho muzaguca. Papa, ngo nutubwire, ngwino. Wowe wicaye numvise ushoboye kubisobanura neza, ngo nutubwire twakora iki kugira ngo duce. Ngwino wicaye hano utubwire. Egera uyu mukecuru. Bakwita nde? Egera hano hino. Bakwita nde? Banyita Filipo Gansanga. Twakora iki kugira ngo umuco w'ubuharike tuwuce? Umuco w'ubuharike ni ugukoresha amasezerano ya leta kugira ngo bace ubuharike. None se abana banyu biri guterwa n'iki kugira ngo babyare mu rugo usange nibo? Abana ahubwo ubu ngubu basigaye barananiranye, sinzi nk'impamvu, ahubwo baba bari nko ku mico. Iyo uri kubona ko umukobwa yarenzwe kuba yagira ngo abyare, umukobwa kubyarira mu rugo kwa se na nyina, byo byabaye business ikabije cyane ahubwo. Ntabwo byiteye ipfunwe? Mwe muri abakera mufata ute wari warashyizeho ko umukobwa ubyarira iwabo agomba gucibwa mu muryango akaba? Kera baramwangazaga, bakamwirukana, bakamukubita, bakamukubita inkoni nyinshi, babajanaga no mu ishyamba. Tubigaruye se byacika nibura burundu, babigabanya? Mwabigarura se bigashoboka? Umukobwa w'ubu ntawe yabyemera. Hari n'abakobwa n'abahungu bose. N'abahungu gute? Biterwa n'umukobwa. Mbese umukobwa ko atari we washuka umusore? Ubwo umusore niwe ushuka umukobwa, umukobwa akemera. Ubwo rero ndumva biterwa n'umukobwa. Hari akantu umukecuru agarutse ati ntabwo byacika. Mukecuru, kureka bitacika. Cyangwa se umukobwa niwe ushakaga umusore, cyangwa umusore niwe ushakaga umukobwa. Aya muzehe, reba hano tubwire. None se mubona muri iki gihe cya none ari abasore n'abakobwa, ni bande bashuka abandi? Abashuka abandi ni abasore. Ni abasore. Abasore bashuka abakobwa, ariko hakaba n'umukobwa washuka umusore. Nase bariya abakobwa baba batabishaka? Umukobwa wigize maraya ashobora gushuka umusore. Nyine ntabwo ndi kumva ikintu cyakorwa kugira ngo bano bakobwa bagabanye kubyarira iwabo. Kubagabanya, ubundi bakurikiza amategeko ya leta, ubyariye iwabo akaza aramanza kuja muri leta nangwa kwa muganga, bakamumenya, bakamenya yuko abyariye iwabo, bakamenya se na nyina, bakamenya se wowe wayimuteye. Hari ukuntu umukecuru abyumva. Wowe uri kubyumva ute? Yewe, ntaho byafatagwa ngo bishoboke. Ni ugukomeza gutyo. Ubwo byarafashe, byararangiye. Ariko kugira ngo bishoboke kandi ngo bicike, nk'ubu ngubu uzi ko ubu ngubu nta muntu ukibyarira mu rugo. Ubu bagiye kwa muganga, muganga nawe akabishyiraho umwete ati: "Weho wa mukobwa we, mbwira umusore waguteye inda." Aho niho Yamara kubivuga ati: "Ni kanaka kanaka," noneho bakamutumizaho, bakamubwira bati: "Wa musore we, ni wowe wateye umukobwa inda, mujane, niba utamujanye mujane ku ngufu." Ibyo byo byashoboka. Ibyo nibyo byashoboka. None ko ushobora gusanga ari naho. Bari kujya kwa muganga bahaye byo kubarembera, byo kureba abo bana byo kugira gute. Abo bagabo ntibavuga abari bo. Ubwo se Ukavuga se ngo ni wowe umuteye. Ngo ni se nangwa musaza we. Ngo nangwa ni musaza we. Reka da, biriho se. Abakobwa basigaye bavuga ngo ni se baba babateye inda. Hari ahantu biri. Hari ahantu biri. Iwacu biriyo, Aravuga umwana hari umukobwa wabivuze da, ati: "Ni wowe wanteye inda," kandi atari we. Abibwira se. Ubwo uwo mwana, kugira ngo umwana mbega Kuyanga aguma iwabo. Ubwo se yari ari kumwangaza ariko. None amubajije ati: "Wa mukobwa, iyo nda wayikuye se?" Umukobwa akavuga ati: "Ni wowe yinteye," yagira ati, ubwo ni ukwemera. Kandi iki gihe rero umukobwa ngo ubyariye kwa se, ngo ni ukumufata neza, nta kumwangaza, ngo ni ukumusigasira, ngo ku buryo ntawamukoraho, ngo reka da. Bahawe ijambo. Bahawe ijambo. Komera. Ariko ni uburyo bwo kurengera uriya mwana uba wavutse. No kugira ngo umwana ngo azakure neza mu nda, ngo ni ukuntu Imyaka 1000 y'umwana igomba kwitabwaho. Ntose uriya mwana hari ikosa aba yakoze? Nta kosa aba yakoze. Ikosa riba ryakoze uwayimuteye arega. Kandi na se w'uwo mukobwa uba watwaye inda ntabwo ari se uba wabiteye. Yes, ni Ise amenyaga se igihe cyo umukobwa we yatwariye inda? Yatwariye inda nangwa no afite n'inda. Ajya kubimenya, akabimenya yabyaye. Kumenya yabyaye nangwa abandi bakamubwira. Yes, ni kuri Iris Rwanda TV tubakusanyiriza amakuru yo mu byaro atandukanye. Turimo turaganira ku muryango n'imibereho y'umwana, u Rwanda twifuza ejo hazaza. Abari b'abakobwa, mwifate, mubeho, mushake abagabo, mukure amaboko mu mufuka. Niko babwira bano bakobwa bategereje kubyara kugira ngo babone iriya nkunga bakoreye abana babo. Abakobwa, icyo umuntu yabafatira ingamba ni uko baja nko kwipimisha, noneho bakavugisha ukuri, umusore wawe waramuteye inda, bakandikanwa. Badashyingiranwa. None bagomba gushingiranwa, none ko baba barabikoreye mu rushambasi barabashyigikiye, akunze nk'ibyo ngibyo baba babafatiye ingamba. Nk'abaganga bakabafatira ingamba, mbese ubwo byahera wenda kwa muganga, kuko ntaho yabyara atamanjije kwa muganga. Ashobora kugenda akaja kwa muganga, kwa muganga bagatumizaho se w'uwo mukobwa, se w'uwo mukobwa akabivugisha ukuri, uyu mukobwa yarananiye, wenda yatwaye inda, navuge umugabo wamuteye inda, gutyo. Ariko se kera abakobwa. Batwaraga inda babajyanaga mu ishyamba. Babajyanaga mu ishyamba. None se ubu hariho uwatwaye inda, ise nangwa nyina akagira idakoma, maze akaba muri icyo gihugu? Si we barangaza ahubwo. Ise ahubwo niwe uhura n'ibibazo. Ubwo baba babaye abagore babiri mu nzu. Iwacu bariyo ni akangari. Ibi bintu birababaje nubwo turi kubivuga. Ay'iwanyu. Murakoze, tuzongera tubasure, mwongere muduhe ibindi bitekerezo, muhugure Abanyarwanda ko bakwiye kwibeshyaho, bagashaka imibereho izatunga abo bana, bagashaka ubundi umuntu yakabyara ari kumwe n'umugabo. Ngo nibyo byiza. None abyare kandi nawe umugabo ufite abana bagera mu 10. Uwo mukobwa nawe akoherereza abandi bana. Nawe yabuze ibyo kurya abagerekaho. Ibyo kurya abagerekaho abana. Ni ibibazo. Ni ibibazo byose. Bakugerekeye. Mwakoze, ibibazo bizacika.